kwita wenyine cyaga ko nange nagiye umukunzi. Oya uri kujya he? Patro. Nawe suri hano. Eh? Nyine shana. Narengiye hano ariko uretse gato. Singufashe. Singufashe. Eka tuti harubanda tugende. Patro. Tugende. Nagusobanura se. Tugende. Ntabwo numva ukuntu umukozi nkawe waje Kigali wakora amafuti nkariya buriya warugiye ariko bose wambabare basu kanyuma ibaze ko njyewe iyo ntagenda ngo nabarakirikane abantu bari kwicana ngo warugiye nari ngiye gutabara nubwo wenda umfashe ntaranagerayo ariko ubungubu bashobora kuba intambara bayihosheje hanyuma se mu byakuzanye I Kigali waje kwigira imyera gutabara anga patro reka njye nkubwiza ukuri ntanakubishye pe urabizi ko kuva nagera I Kigali uretse wowe abandi bantu nzanye nabo nabaturanye numvishe rero induru ziri kuvuza ubuhuha nange nsoka nkeya gatera nirukanga ngiye gutaba hanyuma se nyene igipfamatwe kunsanze ra hirya ko iyo nduru ntayumvishe niwe wayumvishe gusa patro ariko rero ibyo reka tubireke ubu wari guteka ryaye akonda patro nukonda nari natetse gusa kuba nange ngiye gutabara nari kuhita ngaruka nkagutekera hanyuma se urambira ko nari buze kurya ryaye ibase ko nibyombo naye narabirangiza gusa ikintu nateganya gacyo navuga gati kambanze ntabarabo baturanye kuko nubundi yagukunda ibitoki naye kwitanze nkabihata amaterise birari nabihashye nta kibazo rwose eh ubwo nizere ko kwezi ni kurangira ibyo ngibyo wari wagiye gutabara ama ibyo bizakwishyura ako se patro wagiye ucururuka kweri ngiye nakubwiye ngo ndahita ngutekera fasta fasta ntago ndi bubitinde mu nukuri ugiye kuri tubikora ngiye kwita mbikora eh sawa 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 nange ndagutegereje sawa nacyo ariko ariko patro nikaje urakarika umva se sha Boso warahari. Ngiye kwita sha. Ari kumva nka gasuzugo ufite. Irebe ikintu ngana n'ari cyukambaza ngumva sha ngo boso warahari. Nose ko ngana nibyo nshaka ngiye ko nshaka kubaza ngo boso wawe arahari. Muri se boso wangira muzi? Ndamuzi nyine. Boso anye mupanga iki? Nise cyambere ushaka kumenya cyo dupanga cyangwa ngenda mushaka. Eh, okay ushaka boso. Rebe kamubwire rero. Umuntu nkanje tugihura kuko ubizi ko ndumukozi wa boso wakambaza ngo bogara amakuru yawe. Nta bya bogari wese ndagukene ngenda ashaka boso wawe hari ikindi. Rebe kamubwire rero. Bose nago nchinzwe kumenya aho yagiye kuko siba bindeba icyo nchinzwe ni uguteka gusa ye nubundi sinaga kwe kandi kuvugana nka karya si nkawe ye reka nigende yoko genda wagacyo wowe ukuru kavuga nka karya pu kuno bata ifatara allo umeze neza Umeze neza nukuri wumve ngo duherukana cyagiye ngwerekeza tuvuye muri botique nyine nari ngukumbuye ndavuga ngo uwaguhamagara Nesukutaza ukuntu ndagukumbuye kunagarutse kukureba urankumbuye nyine nubuvuga ngo yababa n'ukuri nari ngukumbuye nange cyaje nyine habaye makabazo kuko buri ariko rero byari byiza umve ngo naratashye bosi yarankira byivu ariko nyine nange ego umukobwa nyine nahise mubeshya n'amati boss nyine nawe nibisambo iramwe bitari yabitindaho ibintu nk'ibyo ngibyo akunda gukumbuye n'ukuri kumera neza byo mfite shingiro ubuse nameze neza kuko nazamera byari neza kandi ubizi ikintu ngukunda none mbaye ngufite meze neza ariko nyine sha nyine nko mugongo mukundana uhereye uyu munsi
nari ngukumbe nyenda batika ngo amagare dore nta nubwo ari wakampamagaye sabine na yo mu hantu nyine barabikaza cyane nari nawe njya kugura ama edite ariko nari kuza hari umeze neza se meze neza urakomeye genda komeye karibu umunzo rero rakose ariko tukira aho ngaho rero nawe yide yenda sininya kubikubwira kwambiye ko ahantu wabagutitwara neza rwose shabarambeshe ubu wabo wa mbere ugira imico mibi koko nawe ntago nyizera nka papa wanjye eh none se shaho ngo duhuye ryari nyine ngiye kugenda kwa nyisinsko byanyu no hera ubwo ubonye tayi mutu waza kundeba nakibazo bakongera bakamfata so kwamenyereye nyine batukubana na boss wawe akora atani byo na boss ajya tereta buri kuri umubona agira nirari haryo ramuze oya nago ndamubona ayaya nzamukwereka niwe mu patron mwiza ashaka kuba rusha sobuja wawe gusa neza ariko nyine nacyo ushaka n'ukuri ahubwo kambanze nkuru turimo ndareba ko twahuza vuba kandi ndagukunda nawe umuze ku mutima wite nuko hano nabagabanya wabuwa ubundi umwana naniranye ni wa mwana utabi wabo wiruguzerera nyina atesha umutwa ibyo bintu binziwe koko ahubwo nuko hano nabaga batamunda ni imana okay nago bagukunda ko bamundaga okay reka ibyo tubireke what past day mano oh no kigali sintayi mama ruzinduko ndatwitse boss imbeke icyana mbonye we sigin kinkunda bose umva ko ni nyiza nazahita nkora no mu karyasa ubu nibireba nabe nzana mu gihe karyasa ku ishuri se bimeze bite ishuri bira ariko biragenda nagenda ariko ubwo naje hano umuntu uri ikigo cyakigo nacyo nyongera gusubira umva kandi ubwo natangiye ntabwo ubona ko turi mugenge mu hagati ko ndaguhindura ikigo tutarasoza umwaka oke uyu mwaka nurangira ariko uzakimindurira ah ibyo nabyo tuzabigana ariko nabyo bizaterwa n'ukuntu uzagira amanota meza uzagomba kuguma kuri wa mwanya wa mbere sibyo ibindi ubundi buzima ariko byaramaho mwiriwe boss mwiriwe mwageze hano rusange siko nabumvishe tuje mu kanya gato ahubwo se wari uri hehe shahari utuntu nandi mpano wanze gusa ngo ufite amakuru cyushye sohoka nyakubwire nibanga rikomeye yewe ndampaye inka kandi nutinde berakureba bishaka kukubera byiza n'uwihuta ariko nutinde nibibazo kuri wowe reka nze reka nze daje daje nyagasani imana yanjye itabara none uzi ibintu wakoze ibiki se hari umukirere wabaga hano twabaga mu cyaro tumwemera ari umunyamashuri umupolitisiye nta kintu na kimwe ajya kumubeshya amafaranga yari afite igikundiro yari agifite izina yari arifite ibintu byose ariko yazize ikintu icyo kimwe cyonyine ibundi se ibintu uri kuvuga ni ibiki none n'ubwo uri kumva ibintu kukubwira patron n'ukuru uragiye ngiye kukubura ino nzibaza nyisigaranya ngiye nyine wewe wabo bwose unteje abantu mbura se habaye patron uri nebuze n'ahantu nkweri iyo nkuru rero ikintu nashaka kukubwira iri yaribu wazanye hano mu nziri gukora miki ahago se ibintu uri kuvuga ni ibiki none rero kamubwire uwo mucyumbu wacu mucyano nakubwira yafite ibintu byose ariko noneho ikintu yazize ribu y'imyaka ingahe 17 bahitamo katira burundu noneho hibaze wowe noneho nabonye ari 12 baragutwaye patro wabivuyemo koko kume ati giye wavugiraga cyose ngo umukire ngo amafaranga ngo ibiki nibyo uri muravuga nibyo navugaga nyine umva ahubwo tuzi ibintu namawe ahubwo se nigeze nkubwira ko mfite umwana cyampa inka patro wateye inda ryari ko mbizi ko patro ari umuntu wanjye wateye inda gute